Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Undi ati: "Ese byabigize icyaha? Niba ari uko bimeze, mutubabarire." Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Undi ati: "Ese byabigize icyaha? Niba ari uko bimeze, mutubabarire." None nimba Sayiba yagaragaje yuko Sani yohererejwe telefone, Sani yohererejwe telefone, Yohererejwe video. Yohererejwe videwo. Umeze neza. Twavuze byinshi. Duhumura shaga nawe. Nimba bigaragaza yuko hano Sani yohererejwe videwo, ariko ibitsina byabo bigaragara, banavuga yuko aba bombi bashakaje amashusho harimo n'icupa rya Heineken riri mu myanya ndangagitsina. Turashize none. Ikindi, bagaragaza amashusho yandi nanone yagaragaye, hagaragara igitsina kiri mu kindi. Umuntu yicaye ku wundi. Umuntu yicaye ku wundi. Hagaragara n'andi mashusho bavuga ko yagaragaye hari uri gukora mu gitsina. Hari uri gukora mu gitsina cy'undi. Hagaragaye n'andi mashusho and then avuga ko Umwe ari gusaba undi ngo bakore umwe ari imibonano gusaba mpuzabitsina. undi ko bakora imibonano mpuzabitsina. Hagaragara andi mashusho nanone kandi Ya Sani ari mu agaragaza Sani atambuka muri iyo videwo. Hagaragazwa andi mafoto kandi y'undi nawe ari gukora ku ibere ry'uwundi. Umukobwa witwa Emery Ishanga, nyuma y'uko hasohotse videwo ye ari gukora ibiterasoni, siko mwabibonye, ngo yaje kujya gutanga ikirego. Bitandukanye n'ibyo abantu bibwiraga ko bafashwe na RIB ikikirije. Hanyuma rero bagaragaje yuko ikirego cyatanzwe n'uwitwa Emerine. Agaragaza yuko amashusho yageze hanze, nibo bareze, ndetse n'uwitwa Sariha. Tariki ya 6 ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2025 niho urubanza rw'abakekwa rwabaye. Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Undi ati: "Ese byabigize icyaha? Niba ari uko bimeze, mutubabarire." Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Undi ati: "Ese byabigize icyaha? Niba ari uko bimeze, mutubabarire." Uyu munsi turi tariki 6 ukwezi kwa kabiri ku 2025 cyangwa se 2025. Twatabiriye urubanza ku ifungwa ry'agateganyo, nk'uko bigiye babivuze, bya Uwineza Nerisani ndetse na Ishimwe Patrick, twongeraho Babingwa Josue. Abaregwa ni batatu ku byaha bitandukanye, bose baraburana bahakana icyaha, uretse umwe uvuga ko atarazi ko gusakaza izo videwo bigize icyaha, ariko nawe ntiyemera icyaha mu buryo bweruye. Byari byavuzwe ko hafunzwe abantu bagera ku munani ngo babaga muri ya groupe barimo. Biravugwa ko abandi batari gukurikiranwa ngo bajyanwe mu kigo ngororamuco. Uwitwa. Patrick Ishimwe, uba muri groupe yitwa Rich Gang, Gang. Igizwe n'abantu hafi basaga 9. Bavuga ko yakwirakwije kuri raporo y'abahanga bo muri cyber cyangwa se cyber, icyo yagaragaje ari uko uwitwa Ishimwe Patrick yasakaje amashusho y'urukozasoni asaga 130 muri iyo groupe, asaga mbega arenga. Byagaragaye yuko hari n'amashusho muri telefone ye yagaragazaga yohereza mu zindi groupe, ndetse anayoherereza abantu ku giti cyabo. Hanyuma Sani nawe rero bamuregaga gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni ndetse n'imikoreshereze y'ibitsina Y'ibitsina. hakoreshejwe mudasobwa. Babingwa Josuwe nawe nuko, ariko hari amashusho yavuye yohererejwe n'umuntu wo hanze yamugezeho. Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Unatese byabigize icyaha, niba ari uko bimeze mutubabarire. Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Unatese byabigize icyaha, niba ari uko bimeze mutubabarire, yeah. None nimba cyber yagaragaje yuko Sani yohererejwe telefone, Sani yohererejwe telefone, Yohererejwe video. Yohererejwe videwo. Umeze neza. Twavuze byinshi. Duhumura. Yaga nawe. Nimba bigaragaza yuko hano Sani yohererejwe videwo, akazohererezwa n'uwa Sesariya, akazohererezwa na Etienne, amatariki arahari agaragara, kuki mwafashe, banyakubahwa abantu bo mu bugenzacyaha ndetse namwe bashinjacyaha, kuki mwagejeje imbere y'urukiko aba bantu, abazohereje bakaba bagaramye, mukagaragaza abazohererejwe? Uwitwa Sani mu mwandiko niwe ugarukwaho cyane kuri iyi case, kuko niwe bikekwa ko yafashe iriya videwo, ariko kandi aranaregwa kuzikwirakwiza. Ibi nakana yivuye inyuma kuko avuga ko videwo koko zafashwe na telefone ye, ndetse ngafite n'izindi videwo bagenzi be bagiye bamuha, ariko we na videwo igeza akwirakwiza. Ikiganiro kirambuye wakireba kuri The Dynamic cyangwa Chigi TV. Twabikoze twishimisha, twasinze, twaborewe, ntitwari tugamije gusakaza ziriya videwo. Undatese byabigize icyaha, niba ari uko bimeze mutubabarire. Gitara TV Rwanda, subscribe for more. Oh. Gitara TV Rwanda, subscribe for more.